Yesu niwe wangize umuvandimwe we. Ubuzima bwanjye bwose nzamusingiza ntawe ndimeze nkawe. Buri mugisha mfite waturutse kuri we. Yujuje umutima wanjye imbabazi n'urukundo rwe. Yaranzamuye cyane nk'agasimba kaguruka mu kirere. Yampaye umucyo no mu bihe by'umwijima mwinshi. Icyubahiro kibe icy'Imana ikora ibitangaza byose. Buri mwuka mpumeka na buri ntambwe ni kubw'imbaraga ze. Ibyo ndi byo byose n'ibyo nzaba mu gihe kizaza bitemba nk'uruzi ruturuka muri Yesu Kristo. Mu buntu bwe mpagaze nshikamye. Ku kuboko kwe ndagenda afite imbaraga n'umwete. Mu bibazo cyangwa mu ntsinzi zikomeye niwe uri gutunganya ejo hazaza nifuza. Yaranzamuye cyane nk'akanyoni kaguruka mu kirere. Yampaye umucyo no mu bihe by'umwijima mwinshi. Icyubahiro kibe cy'Imana ikora ibitangaza byose. Buri mwuka mpumeka na buri ntambwe ni kubw'imbaraga ze. Ibyo ndi byo byose n'ibyo nzaba mu bihe bizaza bitemba nk'uruzi ruturuka kuri Yesu Kristo. Icyubahiro kibe cy'Imana ikora ibitangaza byose. Buri mwuka mpumeka na buri ntambwe ni kubw'imbaraga ze. Ibyo ndi byo byose n'ibyo nzaba mu gihe kizaza bitemba nk'uruzi ruturuka muri Yesu Kristo. Ndagushimiye cyane wowe ukomeje kutwereka kudukunda, ukunda indirimbo zisobanuye kuri YouTube channel yacu Pacific Gospel. Niba ari ubwa mbere cyangwa se ukaba utarakora subscribe, tukagusaba kugira ngo ukore subscribe ndetse utange n'igitekerezo cyawe, uko biradufasha kandi biradushyigikira gukomeza kurushaho gukora cyane kugira ngo dukomeze kubagezaho ibyiza. Reka mbifurize ibihe byiza kandi amahoro y'Imana akomeze abane na buri muntu wese aho ari, mu gihe waba uruhutse uvuye mu kazi cyangwa se umustakagiyemo cyangwa se uricaye ahantu ha wenyine uri kumva turimbo dutuje tugufasha kuruhuka ndetse tunasobanuye mu Kinyarwanda. Ntugahweme kudukurikira kuko tuzi neza yuko urukundo rwanyu mutwereka cyangwa se uko mutwigaragariza bidutera imbaraga zo gukomeza kurushaho gukora cyane no gukomeza kubagezaho ibyiza. Dukunde kandi dusangize n'abandi. Iyi ndirimbo turimo twumva ni Glory be to be God of all wonders. Tugiye kuyumva yose uko yakabaye tutayivugiramo. Reka ngusabe kugira ngo ukomeze ugumane natwe kandi ntugahweme kudukurikira. Ibihe byiza kandi Imana ihumugisha buri muntu wese uri gukomeza gukunda ibiganiro byacu. Glory be to the God of all wonders. It is Jesus who called me his brother. All my life I will praise like no other. Every blessing I have from above filled my heart
with His mercy and love. He has lifted me high like a feather, giving light through the darkest of weather. Glory be to the God of all wonder. Every breath, every step is His thunder. All I am and will ever become flows like rivers that rise from the sun. In His grace I am standing so steady. By His hand I am walking so ready. Through the